Rero kuri uyu munsi nabwo tuje kuba twavuga byinshi ku nzozi zigiye zitandukanye mukunda kugenda murota muri benshi. Wakwibaza ngo ese uyu munsi tugiye kuba twavuga ku ki? Uyu munsi nzanye igice cya kabiri. Twari twavuze ku nzozi zo kurota cyangwa se hari ukuntu umuntu aryama akarota ari kurya watermelon, ari kurya pome, arya pome cyangwa nyine kurota urya pome. Rero mu gice cya mbere twari twarebye icyo bishatse kuba byasobanura, turabireba turabimenya. Rero nazanye igice cya kabiri cyo kumenya ngo ese iyo urose urya pome yangiritse cyangwa se ifite ikibazo, ibyo bishatse kuba byasobanura iki? Ese wigeze kubirota? None se nyuma yo kurota izo nzozi wumvishe umeze ute muri wowe? Impamvu mubajije kino kibazo ni uko hari ukuntu urya nk'urubuto cyangwa se urubuto runaka ukaba wumva rushariye, ukumva wenda ntiruryoshye, ukumva rusa naho rwumye, muri make ukaba wumva nyine rutameze neza nk'uko rwagakwiye kuba rumeze. Rero nibwo buryo twifuje kuba twavuga byinshi kuri izi nzozi zo kurota urya pome ifite ikibazo. Ubusanzwe kurota pome ni ibintu byiza cyane kuko twabirebye mu gice cya mbere. Rero kurota urya pome zangiritse nibyo nje uyu munsi ngo tubiganireho neza cyane, nta nubwo nshaka kuba natinda, reka turebere hamwe icyo bishatse kuba byasobanura muri rusange. Reka ntangire nkubaza kino kibazo, ese mu busanzwe pome mu nzozi bisobanuye iki cyangwa se ivuze iki? Umuntu wakurikiye ikiganiro cya mbere cyangwa se igice cya mbere we arabizi, ariko reka mfashe ubonye kino kiganiro kuri inshuro ya mbere. Mu busanzwe pome mu nzozi zigaragaza ubuzima bwiza, amahirwe, ibyishimo ndetse n'umunezero. Ni ikimenyetso cy'imigisha cyangwa se ibintu bishya bishobora kuba bigiye kuba byaza mu buzima bwawe. Ariko iyo pome yangiritse ibi bintu byo bihita bihinduka ako kanya. Ni ukuvuga ngo ntibisobanura ibyiza, ahubwo biba ari ubutumwa bwo kwitonda cyane mu byo urimo cyangwa se mu byo ukora. Bisaba ko ugomba kugenda gake gake ukabanza ukagira amakenga cyangwa se ugashishoza mbere y'uko ugira ikintu ukora igihe warose izi nzozi zo kurota urya pome ifite ikibazo cyangwa se pome yangiritse. Ifite kuba kujya ukumva isa nkaho yumye, ukumva irabishye, ukumva irimo utuntu tw'udukoko, muri make ubona nyine ko itameze neza. Icyo gihe rwose iyo pome iba yarangiritse. Ubwo rero biba byiza mu buzima busanzwe iyo ubashije kuba wakora ikintu ariko ukagira amakenga mbere yo kuba wagikora. By'umwihariko reka turebere hamwe icyo bivuze kurota urya pome yangiritse cyangwa se icyo bisobanuye muri rusange. Ubuzima bw'umutima bishobora kuba byerekana amarangamutima yagize igikomere gikomeye cyane, nko gucibwa intege, kugira agahinda cyangwa se kwiheba. Ikindi kandi amahirwe yatakaye, bishatse kuba byagaragaza ko hari nk'amahirwe meza wigeze kuba wabona mu buzima ariko ntiwayabyaza umusaruro nk'uko bikwiye, bikaba byarangiritse nk'uko pome iba yangiritse icyo gihe cyangwa se igihe urimo kuba wayirya. Ikindi kandi bikaba ikimenyetso cy'abantu bakuzengurutse, harimo abagaragara neza inyuma ariko imbere bafite imigambi mibi kuri wowe cyangwa se bafite imigambi mibisha kuri wowe, ariko bakaba bakwigaragariza nk'abantu beza cyane, ubona ko ari inshuti zawe ariko by'umwihariko rwose imbere batari inshuti zawe nk'uko biba bimeze. Rero inshuti zanjye tukiri aha ngaha reka mbibutse kuba mwakanda subscribe, by'umwihariko abantu bashyashya bageze kuri iyi channel yacu bwa mbere hano kuri Geto Challenge TV. Nyamuneka reba ko wamaze kuba wakanda subscribe, nubona iryo jambo rikiriho subscribe ukandeho kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu buri uko twapodinze cyangwa se buri uko dushyizeho video ujye uyibona mu bantu ba mbere. Kandi wibuke urebe cyangwa se ukande kunzogera kugira ngo ujye ubona notification igihe ikiganiro cyacu kigezeho, ibyo bizadufasha cyane. None ikindi kinakomeye cyane, wibuke kuba wasangiza ino video abandi bantu bagiye batandukanye kugira ngo nabo babashe kuba bamenya aya makuru cyangwa se babashe kuba bagenda bamenya izi nzozi tuba tugenda tubabwira. Kwibutsa ko njyewe ndi Aizo, umusobanuzi w'inzozi zanyu mu buryo bwimbitse kandi bwumvikana neza cyane. Dukomeje kugenda dusobanura byinshi ku nzozi zo kurota urya pome zangiritse. Noneho reka turebere hamwe ubutumwa buhishwe muri izi nzozi cyangwa se ubutumwa bushobora kuba buri muri izi nzozi abantu benshi baba batazi kandi baba bakwiriye kuba bamenya.
Iyo urose urya pome mbi cyangwa se pome yangiritse, ni nk'ubutumwa bukubwira ngo witonde, urebe neza ibintu cyangwa se abantu bagusanga, abantu bose ubona bakugenderera, bisaba ngo ubitondere, muri make ushishoze. Ikindi kandi bishobora no kuba ari impuruza yo kwisuzuma. Ese hari ibintu byiza wahawe ntibabikoresha neza birangira byangiritse cyangwa se biza kwangirika? Ikindi kandi nanone bishobora no kuba byaba ubutumwa bwo kureka guhora mu byahise cyangwa se mu byashize cyangwa se mu bintu bigukomeretsa, ahubwo ugafata icyemezo cyo kuba wabivamo ukiteza imbere cyangwa se ugatera imbere. Mu yandi magambo, nizere ko hano hantu muri kugenda muhumva neza cyane cyangwa se izi nzozi muri kurushaho kugenda muzisobanukirwa neza cyane. Ubwo rero kugira ngo ubashe kuba wagenda ubyumva neza, nyamuneka uze kubanza urebe igice cya mbere, turagifite hano kuri ino channel yacu, noneho ugaruke urebe kino gice cya kabiri, birahita bigufasha gusobanukirwa neza cyane ibijyanye n'izi nzozi cyangwa se umenye byinshi kuri izi nzozi zo kurota urya pome zangiritse. Noneho tudatinze cyane, tugiye kuba twarebera hamwe inama wavana muri izi nzozi cyangwa se inyigisho wakura muri izi nzozi. Ntukemere buri kintu cyose kigaragara neza inyuma, ahubwo ujye ubanza kugira cyangwa se ujye ubanza kuba wasesengura neza. Ibyo bizagufasha mu byo ukora byose. Ikindi kandi ni igihe cyo gutandukana n'abantu cyangwa se ibintu bikurushya, aho kuba byagufasha cyangwa se aho kugufasha. Ikindi nanone nakubwira cyangwa se nakugiraho inama, niba waratakaje amahirwe ntiwihebe cyane, ahubwo wige kwitegura kwakira amahirwe mashya ari imbere agiye kuba yakugeraho cyangwa se azakugeraho. Niba rero wamaze kuba wakanda subscribe ndetse ukanasharinga ino video kugira ngo igere ku bandi bantu benshi cyane, reka turebere hamwe uruhare rw'izi nzozi mu buzima bwawe. Tugiye kurebera hamwe uruhare rw'izi nzozi mu buzima bwawe. Reka mbibutse ko inzozi ntabwo ziza ngo zizaza kudutera ubwoba cyangwa se zitume tugira ubwoba, ahubwo ziza kuduhereza ubutumwa bwo kwikosora, kwitonda no gufata ibyemezo byiza. Kurota urya pome rero zangiritse ni nk'uburyo bwo kwibutswa ko tugomba guhitamo neza cyane ibyo twinjiza mu buzima bwacu, yaba ari inshuti, imishinga cyangwa se ibitekerezo. Muri make buri kimwe cyose ugiye kuba wakora bidusaba kuba twabanza tugashishoza cyangwa se tukagira amakenga kuri buri kimwe cyose. Ibyo ni ibintu bigenda bidufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Bibutsa ko inzozi zitubwira byinshi cyane bigiye bitandukanye, nyamuneka nta mpamvu yo kuba wagenda uzisuzugura uko wiboneye. Uko nyine ko ndi kugenda ngana ku musozo, nshimira buri muntu wese tuba twagiye tubana guhera ikiganiro gitangiye kugeza aho kiba kirangiriye. Kandi iyi ngiyi ni Gato Challenge TV, mujye mukande subscribe kabisa, mukore mwandike mu comment, mukore buri kimwe cyose, mu liking ndetse mu sharing izino video zigere ku bantu benshi bagiye batandukanye. Kandi nongera kuba nabwira umuntu ngo nimba zose inzozi zitari nziza, ni byiza ko wasenga. Nawe urose inzozi nziza, komeza usenge kugira ngo Imana ibishyire mu ngiro cyangwa se ibishyire mu buzima bwacu bwa nyabwo ubu ngubu turimo bive byava mu nzozi.